Ariko agakobwa imbere nahere nkubaza ko utansubiza bimeze bite? Ese ubundi muri icyo gitelefone urimo urarebamo ibiki? Mva gikobwa we. Ntabwo ari we ndi kubaza. Ko ntaye nakumvise wagira ngo ukore hirya. Imbere nakubwire ngo ugende hara ku kabari nzane urwagwa ntabwo uri kunyumva. Ariko noneho uransekeye. Njyewe ngende njye hariya ku kabari njye kuzana ntabwo bishoboka. Ubu nk'ubu nagukubita ngo twafunzwe. Nese uba urebye imyaka yanjye ukareba ukuntu umeze urarebye ubona nkwiye ntabwo bishoboka. Ntabwo ikintu wanywa inzoga ngo bikunde. Ntabwo wajyayo. Okay, genda ubwire nyoka zana. Irukanka ariko ihute, ntabwo ari we ndi kubwira. Agasuzuguro gusa. Ubundi ibyana by'ubu koko byabaye bite? Nta mugabo biba byararezwe na ba nyina. Ndumiwe! Urambonera ra. Turashize.